ibyangiritse byose arabisana azi kuduha ibyacu agashiraho n'indishiza akababara nibyo twangije byose mu nzira azi kubyishura atabitubajije azi ko tunyura mu mahwa azi ko turwana buri munsi azi ko ntako tutagira azi ko tubiba igitondo n'ikigoroba azi ko turi gukora nk'abacika isi tudasezeye niyo mpamvu yateguye ikamba ry'abihanganye imvune tuvunika arazizi bagabo bane baratobora babaca intege barababwira ati muceceke uwo dushaka arusha agaciro iyi nzu abantu ko barakaye koko twisopere uwo dushaka arusha agaciro iyi nzu abagabo ngo batobora bari kuririmba bati ntumviteho mukizawe wumva ukoganya ubwo ugenderera abandi nanjye ntunsige munyemerere twongere dukomere imana yacu amashyi ababyeyi banyemereye bayivugiriza impundu shimiye imana data wa twese niyo yatugize abangaba turiho ndashimira umushumba w'itorero hamwe na madamu we ndashimira abakozi b'imana mama nsanze ari kubwiriza imana imuhe umugisha nejejwe no kuba mu iteraniro ririmo umukozi w'imana barakagira nejejwe no kongera kubona rukundo imana imuhe umugisha mwese mbasabiye umugisha uturuka ku mana kandi mushumba ikaze mwaduhaye natwe turabifurije mu bwami bwo mu ijuru ndi hano kubera impamvu z'umurimo w'imana ariko kubera kubakunda ntabwo naje njyenyine nazanye n'abandi bashitsi reka bihangane bazamure amaboko bahagurutse hanyuma basoze iteraniro namwe mubakire nitwa Vestine Nyirapasika ndi umugore ufite umugabo n'abana bane ndi umukristo wo mu itorero rya DPR hanyuma ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka ndi umuturage utuye mu mujyi wa Kigali Imana iduhaze ibyiza nejejwe rero no kuboneka mu iteraniro ry'abera mushumba twarenze kuba inshuti turi abavandimwe uyu munsi nari mfite byinshi byari gutuma ntaboneka ariko nshingiye ku bushuti dufitanye nshingiye kumuhamagara imana yampamagaye ndavuga ngo byose reka mbishyire ku ruhande ahubwo nitabe imana ndi muzima muraho neza mureke tuganire ku ijambo rivuze ngo gutoborera aho Yesu ari gutoborera aho Yesu ari ni ijambo riryoshe kandi rigufiya kurifata mu mutwe biroroshe uwo murahura umubwira uti twagize ibihe byiza twaganiriye ku ijambo rivuze ngo gutoborera aho Yesu ari wowe ntuhushe rwose utoborere aho Yesu ari buryo nta muntu ugwa imbere ya Yesu uko waba umugezeho kose afite uburyo abitunganya muraho dusome mu butumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu uko bwanditswe na Mariko ibice bibiri nidushaka duhere ku murongo wa kabiri ubutumwa bw'umwami wacu Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko turasoma ibice bibiri umurongo wa kabiri aravuze ngo ni page 36
aravuze ngo Yesu akize ikirema getswe n'abantu bane benshi bateranira aho buzura inzu barenga no mu miryango nuko abwira ijambo ry'Imana haza abantu bane bahetse ikirema kane ariko babuze uko bakimwegereza kuko abantu bari bahuzuye basambura hejuru y'inzu araharinganiye naho ari bamaze kuhapfumura bamanuriramo ingobyi ihetswemo icyo kirema gatanu Yesu abonye kwizera kwabo abwira ikirema ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe umurongo wa gatandatu wanyoheye uravuze ngo ariko hari habanditsi bamwe bicayemo biburanya mu mitima yabo bati ni iki gitumye uyavuga atyo arigereranije ninde ushobora kubabarira ibyaha uretse Imana yonyine wese yarinde umunani uwo mwanya Yesu amenya mu mitima yabo nico mukundira yuko biburanya batyo mu mitima ya arababaza ati ni iki gitumye mwiburanya mucyo mu mitima yanyu icyoroshe ni iki ari ukubwira ikirema nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ari ukumubwira ni byuka wikorere ingobyi yawe utahe icumi ariko nimumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe arabyuka yikorera ingobyi ye uwo mwanya sokera imbere ya nuko bose baratangara bahimbaza Imana baravuga bati bene ibi ntabwo twigeze tubibona mwakire neza ijambo ry'Imana nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana ndashimira umugabo witwa Yesu niwe mugabo wenyine ukomeye wemeye kubana n'aboroheje uzi ko abantu batanyumvise di ndashimira umugabo witwa Yesu niwe wenyine ukomeye wemeye tumenyereye ko abantu bakunda ufite tumenyereye ko abantu baha umuntu baporofita ko nawe azabaha ariko uyu mugabo witwa Yesu niwe wenyine wavuze ngo njyewe indushi zose abarusha bose aravuga ngo n'abaremerewe bose nibaze bansange ndabaruhura kandi umva ukuntu uyu mugabo witwa Yesu ari umunyabwenge ntiyavuga indushi zo muri karitsiye imwe gusa ntiyanavuga izo mu gihugu kimwe aravuga ngo indushi zose uzi ko no muri Amerika haba indushi nigeze ngira umugisha wo kujya Dubai noneho rero umubyeyi twari twajyanye aravuga ati mukwiye kuja gushopinga mukaja guhaha hanyuma mukazereka bo mu rugo ko mwagiye mu ndege aduha amadolari tuja gushopinga turangije guhaha tuba dushatse abakarani baratwikoreza urumva nyine ntabwo ari twe twari turabyikorera baratubwira ati muwe mwitonze tubazanira abakarani uzi ko nagiye kubona ngabona bazanye abazungu we uzi ko namuha bamwe indushi we izo zose Yesu yaravuze ngo nizize zigire gute ndashimira Yesu twebwe tumenyereye ko iyo ugize ibibazo abantu baraguhunga ariko we nibwa kwegera cyane tumenyereye
umupfakazi cyangwa umupfakari abantu baramuhunga ariko niwe wanditse itangazo aravuga ngo njyewe ndi umurengezi w'abapfakazi abatana niwe gusaba mukomera amashyi tumenyereye kwibaye impfubyi abantu bavuga bati amarira y'impfubyi nta wayashobora bakagukwepa ariko we niwe wanditse aravuga ngo ni njyewe se aleluya w'impfubyi habizabaye impfubyi zifite imyaka icumi zabaye impfubyi ku mwaka umwe avuga ngo ntababajije imyaka ntabajije ngo byagenze gute mwese ndi papa wanyu umukomera amashyi yo kabyara imirimo n'ibitangaza yakoze ni byinshi ntabwo twabivuga ngo tubirangize aha twasomye ni mu mirimo n'ibitangaza yakoze aha ni mu gihugu ahantu hitwa ikaperinawu hanyuma yesu ngo byamenyekanye ko ariyo kubera uko bari bazi ukuntu iyo asanze umuntu atari kwa musiga uko amuhuye amateka arahinduka bituma abantu benshi ngo bahurura bavuga bati aho yesu ari n'impumyi zirahumuka ariko n'abakeneye imikati nabo barayibona ati turabizi ibirema birakira ariko n'abakeneye umusoro nabo atumaga hakujya ngo nibazane ifi bakayisatura bagakuramo umusoro ngo bituma haza abantu b'ingeri nyinshi baje mu buryo butandukanye hanyuma ngo hari ikirema cyari cyicaye mu nzira kigiye kubona kibona abantu ni uruvunganzoka kibagira bati ariko mumbwire ibyabaye aha hakujya ko ndi kubona hari kuja abantu benshi byagenze gute kandi batiriye abantu babana n'ubumuga nta na disipurine bagira ni wowe se utazi amakuru yabaye muri karitsiye kirema kiti ndi kubona abantu bari kwiruka ariko ntabwo nzi ibyabaye bati turi kukubwira ko yesu ari hano hirya ikirema kiti muvuze bati ibyo tuvuze niba utabyumvise ni akazi kawe cokora tuvuze ko yesu ari hano hakurya ikirema kiti si ko imirimo ye n'ibitangaza nagiye mbyumva aho numviye izina yesu numvise ari izina ridasanzwe hari abari bameze nkanjye bagize umugisha wo guhura nawe ubu ntibakimeze nkanjye hari abari bari hanyuma yanjye bagize umugisha wo guhura nawe batakimeze uko bari bari mwanyemerera nanjye mukanjyana ati ntudutesha umutwe abandi baraye baragenda turi kugenda twakerewe dushiraho no kukwishiraho ngo tuguheke uretse gutesha yesu umutwe nkawe kuri kirema ubundi yakumaririke kirema kiti nyamara hari abari hanyuma yanjye baruhukiye imbere ye mwampa umusada buramvuze umusada mwampaye ubufasha mukangezaho yesu ntabwo mbasabye ko ari mwe munkiza ndashaka ko mungeza imbere y'umukiza abandi bati dushingiye ko twavutse uri ikirema bari bati nge nashatse anari ikirema batangira kuvuga ibyo bashaka ariko reka ngutangarize ko ntavuma uw'imana itavumye kandi hirya y'igihe ntabwo ari cyo gihe na nyuma y'igihe ntabwo ari cyo gihe igihe imana yagenye nta muntu ucyitambika imbere utananiwe wakomera imana yacu amashyi ikirema aba mbere bagihitaho
kigiye kubona kibona abandi baraje cibwira ko barakigirira imbabazi kirabwira kiti ab'imbere ko bandenzeho kandi ko namaze kumenya aho mugiye mwanyemerera mwebwe mukaruta bansize mukandwa abandi bati bamaze kugusiga natwe ntabwo twakwishiraho tuge no kudutera umwako dore ko akenshi umuntu uri mu kigeragezo umuswa n'umuhanga bamwigiraho ikirema bacumvira ubusa baragenda yewe hashobora no kuba haraje abandi hashobora no kuba haraje abandi ndetse bakanamubwira bati byarangiye weho wikwirirwa urasakuza ceceka byararangiye banduze nibo bakize ariko we ntabwo byashobo ndagira ngo ngutangarize ko Yesu agihari nta byacitse Yesu agihari nta byacitse hari umuririmbyo rutse kuririmba ngo kugera kure ntabwo ariko gupfa araririmba ngo kandi kubaho nabi bigira iherezo ikirema nticacika intege ngeze ahantu haryoshe kiri mu mubabaro kiri kwibaza uko bizagenda kiri gutekereza ukuntu iherezo ryacyo rizagaragara ngo kigira umugisha kiba kibonye abagabo bane nabo bari kwirukanka icyo yacabarenze ki bari kwati reka tugende abandi badutanze kumbi aho Yesu ari ngo abantu babaye benshi barenga mu nzu bajya mu miryango bajya no mu madirisha yewe ngo abantu barazenguruka ngo baburuvunga nzoka babantu babagabo bane bari kwirukanga bageze ku kirema kirema kiti mube muretse kandi bati widukereza rwose hari umugabo tugiye kureba kirema kiti burya rero uwo mugabo nanjye ndamukeneye ahubwo nabuze uwamungezaho ago bati rero turi kwihuta dore twakerewe ihangane kirema kiti rero kuba mwakererewe ntibivuze ko nanjye tutajyana reka nguhanurire mu buzima bwawe hari abantu bane Yesu yasigaje aba bane ntibagusiganira ntibakubaza ubwoko ntibareba ku mashuri ntibaronda karere aba bane ntabwo bakubaza perime ntabwo bakubaza diplome aba bane ntabwo bakubaza ngo hajye urara muri kadasiteri ntabwo bakubaza ngo hajye urakodesheje ntibakubaza imyaka umaze mu bukode ntabwo bareba ubwoko ahubwo baha agaciro ubuzima bagusanzemo sile utwive pa aba bane ntabwo bakeneye kubasobanurira uko bagusanze bahita bamenya icyo bakwiye gukora ntabwo bita ko bakerewe bazi ko bakujyaniye akunda haleluya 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 akunda umuntu ukunda abandi kuko nawe ni urukundo abagabo bane barabwirana bati uwo tugiye kureba nabona duhingukanye bene nk'uyu mvuze ikinyaruhengeri kamvuge mu kinyakigali nabona tuzanye umuntu nk'uyu ntabwo araha agaciro gukererwa kwacu ahubwo araha agaciro igikorwa twakoze ndikumva mfashijwe Escoffi Paidon 13 turamuzi nawe ntiyahita kuri bene uyu imbabazi agira ziruta ibitambo ntabwo nawe yamuhitaho kuko tuzi ko akunda bene nkaba nitumujyana ntarareba gukererwa ahubwo araha agaciro icyaduke haleluya haleluya
Pande zosura harimana Pande zosura harimana we Pande zosura Ihutishi mama Pande zosura muranyumvise cyane maze ni imana y'abazungu ikaba imana y'abazungu zayo ni imana y'abantu bafite amamodoka ariko ni imana y'abantu bafite basaba rifuti naringize ngo nkubwire ngo hari bane aba bane ntabwo bazakubaza karere aba bantu ko barakayembagire nte turanezerewe kiriri uwo musaza wicaye mu nguni mbonye marayika amukorera operasiyo bivuze neza ra cyane operasiyo noneho ngiye kubona mbona mu maraso ye marayika ari gukuramo ibintu bimeze nkaho byavuze amaraso yavuze bivuze neza ra noneho mbona mu mitsi ye marayika ari kuzaja kuramo imyanda akazaja narahuwa ngo amaraso ye ntabwo yatemberaga neza mbonye marayika rero akuye imyanda mu mitsi amaraso yagiye avura ayo maraso nayo marayika akora ubundi buryo mbona maraso aratembeye imana irambwiye ngo indwara z'amayobera zari zibumbiye mu mubiri we imana zitesheje agaciro buri amasaha ntiyagiye ra aracyarikare none rero isaha nayo ngira himanitse koko irimo ritwebwe ikibitubwira imirimo yose igenda ikora abayivugana bibayibeshera mubagira inama barekeraho ntabwo ari kuncurangira Tani yaduteranije n'Imana irashishoza ntiyabyemera Tumuntu wanjye namukomeraho abavuga ko yadutaye barabesha cyane Iwutishe ngoma Tani yaduteranije n'Imana irashishoza ntiyabyemera Tumuntu wanjye namukomeraho Haleluya avuga ko yadutaye barabesha cyane Nimuri twebwe ikibitubwira
aba bagabo bane barabwirana bati uwo tujani iki kirema gukererwa kwacu ntabwo bikigiza agaciro umurimo dukoze turaba dukoze uraremera kuruta kuba twakerewe aba bantu baranyumvisera aba bagabo bane bashaka ingobyi bashaka iki barangije bashiramwe ikirema ntabwo turagira gukererwa ngo dukorere n'ibyaha mu nzira ahubwo reka dukore umurimo wasibanganya gukererwa kwacu ngo bashiramwe ikirema barakibwira bati Yesu ushaka niwe tukujyaniye kirema kiti mwebwe mungeze ahari gusa baracikoreye bagende bari kuririmba bati kera bakwiringiraga bari mu mahoro dufite nitwifuza ndi murenge baba bahingutseho Yesu ari babaririmbye bati tugufite ndi tugufite ndi batuye umubyigano arabwirana batuye umubyiganora mwati ko tutari tuwiteze ndatireka nkuririmbira indirimbo mu rugendo ntabwo wabimenya byose ariko nzikoza ine murekeraho abari mu mubyigano kubera kubabara ko batari bageraho Yesu ari baratangira bati do cya kirema twasize baje bari kurwana nacyo niko ko twe twagisize mukizanye mute abandi bati twabonye ko ari ngombwa abari kubyigana bati ba marigarita baturutse cyangugu nta nutuje tubari babona ubiki kirema uretse kuba kibavuniye ubusa ubundi kiragera aho Yesu ari abagabo bati twita ntabwo twitaye ku mubyigano uwo dushaka ararusha agaciro umubyigano abari mu mubyigano bati do nta nzira ihari abagabo bahita bahimba indirimbo ngo ni inzira itagaragara akaramu kabwibwi Yesu ati njye ndi kumwe bashobora kuba barabonye aba bagabo batari kubyumva bakanababwira bati hari abafite utujeto Yesu atarageraho abagabo bati uwo tuje kureba ntabwo akangwa n'amajeto ahubwo mu mahanga yose agakora ibyo gukiranuka uwagira ate arabemera tedi otrivasi naringize ngo nkubwire ngo hari bane aba bane ntibazakangwa n'umubyigano uri imbere hari ubutumire buje ubutumire buje buremereye uzadepoza bizihuta kubera ko bishorewe n'Imana uzakomeze kuzirikana aba bantu intambwe Imana iguteje si iyo gutuma utera umugongo abo mwabanye ahubwo niyo gutuma ubabera amaboko twasozara muracyari hano muracyara abarimo umubyigano batangira guca bagaba intege batumva twe ntawe duhetse twavuze inzira ubwo mwebwe muhetse uru runtu murabona inzira mute abagabo bati twebwe ntabwo turi guhendahenda dushaka inzira uwo tuje kureba niwe nzira nta
ntabwo turi guhendahenda dushaka inzira uwo tuje kureba niwe nzira uyu mugabo twaje gutaramira muri kumva imbaraga afite ni inzira itagaragara hari mukabwibwi bari kukubwira ko bidashoboka niwe nzira bari kukubwira ngo byararangiye niwe tangirira kabanihe haleluya bakubwira ngo birarangiye niwe byose kumufi wa mukomera mashi haleluya kumva mfashijwe Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ntabwo tuza kuvaho. Oya, tuzigumani. Haba muri ubu buzima. Ntabwo batuma wisobanura ahubwo nibo bagusobanura ntabwo bemera ko usobanura kuko baba baza aho bagusanze baba batekereza ko ushobora kwisobanya ati icecekere twebwe totitrice non comprise icyo ukeneye toski for prize turagufasha kukigera naringize ngo mwiriteraniro panurira umuntu wese turi kumwe nabadukurikiye online nimwakira abantu bane abantu bakunyuzeho uri vovota rekeraho kwivovota burya sibo bari ubutabazi bwawe wibwiye ko bakumviye ubusa ariko burya ntaco kugufashisha bari bafite ifi yawe nta muntu uzayiroba icyo uzaba cyo kiraruta huvuka ibyawe imana ifite aho yabibitse n'uwo yabibitsemo abantu nibakubwira ngo bayi uzababwire ngo muhigamire haza abandi aba bantu baranyumvise nibakubwira ngo bayi uzababwire ngo nimugende yesu afite bane bane badasigana bane batakubaza igihugu bamo bane batabanza kubaririza abaterankunga ufi ahubwo aba bane bazaga ari igisobanuro cy'ubuzima minota yagiye
aho rero hari bane etoski phone itie trisile fai tiski sas tempo odino face caponer kitris on of people before trela odame mons abagusezeye ntacho bari bafite cyaguhumuriza abo bakunyozeho wibatekerezaho cyane ikizabi cyawe ntaho kijya wirenganya abantu ngo ntibagusuye wirenganya abantu ngo ntabwo baza hutuye bane bazaza utrile lai kandi cyo nkundira bane baza abandi bamaze gutambuka aka kantu murakumvise ntabwo baza mbere y'abandi ahubwo baza nyuma nyuma y'abandi trelos haleluya abari mu mubyigano kubera ko basize ikirema badateganya ko cyageraho Yesu ari batungurwa no kubona bane bakikoreye ntabwo batinye kubaca intege ntibatinye no kubabwira ko bidashoboka niba hari ikintu gitungura abanzi bacu ni ukutubona mu buzima batari biteze yego we yibwira ngo ahagusize ntihazagusanga agatungurwa nuko agusanze aho atari yiteze kuzaburi yabuzwa niki kugusebya se yabuzwa niki kukuvuga abonye umutunguye atungwa no kukubona watarazi ko yagusa mane himbaswe babwira ikirema batari ko buriya aba bantu bakwikoreye uretse kukurusha twebwe dufite amaboko n'amaguru mazima ntabwo twari twageraho Yesu ari uretse kukubesha abo barahakugeza ikirema kicabateye kunyikorera kinarabatera kungezaho Yesu ari reka nkubwire mu buzima uzahura n'ibyo utari witeze uzarara indaro utari witeze kuzarara ariko ntibivuze kuzazigwamo Satani azakwereka intumbi nyinshi hazaboneka amajwi agusakuriza ngo ntuzagerayo Jehova yiherutse kuririmba ngo ariko turwane tujye imbere ingororano ndabizi mu nzira harimo ibiduca intege amajwi menshi adusakuriza ngo ntituzagerayo satana katwereke abyabo yiciye mu nzira ariko turwane tujye imbere ingororano zirahari ubwasaza azaduhemba ingororano zihanganye kuri zirahari ugasaza azaduhemba ingororano zihanganye n'ukuri zirahari oh ingororano zihanganye n'ukuri zirahari ingororano zihanganye n'ukuri zirahari ingororano zihanganye n'ukuri zirahari ingororano zihanganye n'ukuri zirahari mureke mpanure hanura kwahuye n'umubyigano tutari twiteze ariko umubyigano ntuzatuma tutabona ico twaje gushaka bivuze neza cyangwa ni mu kinyaruhengeri ntabwo umubyigano ukura ico imana yakuvuzeho ahubwo no mu mubyigano inzira iraboneka ukagera ku ico imana yavuze kuzageraho aba turi kumwe haleluya haleluya amen mbonye mubambye ihema giye kubona mbona agacu karaje kaje imbere y'ihema ihema muhise muri bambora mwerekeza hagacu kari kuberekeza
aho mugiye kujya ntabwo muzahatinda mutagiye iwanyu ibyo kuza tukayobagurika ngo hajyango hano ngo barasigaye barateranira he uzukuntu nayo baguritse nuko nyine nzu mugi nuko nzu mugi rwose nakase aranabwa nti anisanze niki nkongera ngakata gasubira naho ndi ngewe imana inyeretse muvuye aha hantu mwimukiye ahandi aho mwimukiye ntabwo muzahatinda muzahita mujye iwanyu mbonye abaterankunga badasigana batabara ngo natanze ayango ntanga yango naguze ikicuma ngo ntanga iki aba bahora mu mibare idashira abimana bakuyeho imana izanye abaterankunga bazi ico bakwiye gukora mbese ubwo wavuga ko ari bane ntabwo yabavange uru rusengero rugiye kubakwa n'abantu baturutse hirya no hino muranyumvise nyakubahwa mushitse haleluya ni ukuri kw'imana ngewe imana muramenye ntimutungeho kamera ngewe imana inyeretse hari umuntu wari uri gucukura arangije atabamo ihwa muri ubwo butaka arangije arongera arasiba yarategereje ko wahanyura ihwa rikakujomba inkweto wari wambaye yari yazisuzuguye ariko urahageze ugikandagira mbona ya nkweto igize taro iruta iyari ihari ryahwa inkweto yarivunye iricamo kabiri uratambuka wa muntu yajaje kureba ko ihwa ryatoboye urukweto ahubwo cya kindi cyacitsemo kabiri niwe cyajombye ibyo bivuyeho ngiye kubona mbona umuntu ari kugwa igipapuro kirekire akiguhaye uragisoma numva ijwi rirambwiye ngo umuhaye igipapuro kirekire yari azi ko icyo gipapuro kiramwicisha kuko yabonaga atarashobora kugisoma uragisomye urangije kugisoma uragifata urakizingazinga urakimujugunyira ukimujugunyiye cyamuteye gucika intege ahita apfukama ibiganza byaguhereje igipapuro kibi nibyo byateze gucya ubinyweramo amata aba bantu baranyumvisera ubinyweramo amata uwo muntu ibiganza bye byahise bizamo amata nawe atazaho bitu aturutse ashatse kuyamena nabonye umuntu uhagaze iruhande rwamubwira ngo ayo mata kuko utazaho yaturutse ntabwo ushinzwe kuyamena ahubwo pfuka muce bugufi ayagotomere atari gusingira wagotomeye wowe wagotomeye gukuraho umunwa biranga vuye mwere kukigotomera numva ijwi ry'imana rimbwiye ngo edotri forel tisile andrefibaye isoko ntawuyima inzira kuko nayo ubwayo ishoboye kwishakira inzira mureke dusoze disi abantu bubiriyeho noneho rero aba bantu bane ico nabakundiye ntibigeze bacika intege bataragera ku ntego nubwo bahuye n'aba baca intege nubwo bahuye n'abari mu miryango turi gukorera imana mu gihe kigoye hari abaje gushaka imikati badashaka utanga imikati mu madirisha barimo mu miryango barimo hari abaje baje kubicururizamo ariko ndaguhanuriye wicika intege hirya y'umubyigano hari urusha agaciro umubyigano muranyumvise
aba bagabo baravuga ngo ntituracika intege babwira ikirema bati humura ntabwo twaba twagukuye ahatari ubutabazi ngo tugusige ahari ubutabazi udatabawe muranyumvise si baramubwira bati ntabwo twaba tutagutaye aho utakura ubutabazi ngo nitugera aho urabonera ubutabazi dupfe kukujugunya tutaraguhuza no gutabara icyiza cy'aba bantu bane bo bazi kwiyaranja ntabwo bagira inama ahubwo bo bazi icyo gukora ngo barabwirana barabwirana bati mu madirisha barimo mu miryango baruzuye inyuma y'inzu harahari ariko nubwo bimeze guca haracyari ubundi buryo ikumva mfashijwe nubwo bimeze guco haracyari ubundi si wabimbwira mugenzi wawe barabwirana baravuga bati inzira ntabwo ari zizwi gusa ahubwo hari izindi nzira verije Yesu yasigaje hari inzira viyerije hari inzira viyerije iyo Yesu yanyuze matabara nyira pasi si yazanyura matabara David aracyafite inzira viye uziko nzi kuvuga igifaransa neza we viyerije barabwirana bati inzira abantu basanzwe bamenyereye no turanyura muri viye barabwirana batumva rero gahunda ni ugutobora gahunda ni ukugira ute barabwirana batumva twebwe tugiye gutobora maze rero wakiremawe urabona twakugejeje hafi y'aho Yesu ari kandi ntawugwa imbere ya Yesu ahubwo imbere ya Yesu barahakirira tugiye kukunyuza hejuru kumanuka wiyaranje ikirema kiti mu kubita impfubyi mwibwiriza kurira imirimo ye ndayizi yarebye nabi ubuganga bwa nyina wa Simoni burahunga yazuye umwana w'umupfakazi atitaye ko se uwo mwana nawe yapfuye yageze kwa Yayiro ahari ikiriyo hahinduka ikirori kwa Barazaro ndabizi yari amaze iminsi mu gitu ikirema kita amateka ye ndayazi nta umugwa imbere mwebwe mutobore gusa abagabo ngo baratobora bagira gute wagize ngo bari bari mu mubyigano bananiwe kubaca intege amatebura ya runaka ni akazi kanyu abagabo bane batumva iyo ugeze imbere ya Yesu iyo agutabaye n'ibyo wangije arabisana ndikumva nitahiye scale of pretotinas upfa kuba ugeze imbere ya Yesu n'ibyangiritse byose arabisana azi kuduha ibyacu agashyiraho n'indishi z'akababaro nibyo twangije byose mu nzira azi kubyishura atabitubajije azi ko tunyura mu mahwa azi ko turwana buri munsi azi ko ntako tutagira azi ko tubiba igitondo n'ikigoroba azi ko turi gukora nk'abacika isi tudasezeye niyo mpamvu yateguye ikamba ry'abihanganye imvune tuvunika arazizi abagabo bane baratobora babaca intege barababwira ati muceceke uwo dushaka arusha agaciro iyi nzu babantu ko barakaye koko hito twisopere uwo dushaka arusha agaciro iyi nzu abagabo ngo batobora bari kuririmba bati ntumviteho mukizawe wumva uko ganya ubwo ugenderera abandi nanjye ntusige bamaze ngo gutobora icyo nabakundiye ngo bo baringaniza aho Yesu ahagaze ntabwo bahusha ntibatoborera muri saramanje no ntabwo batoborera mu iroji ni aho Yesu ahagaze ntabwo bahusha ngo bamaze gutobora
abati mwakabwira ndati uramenye uringaniza aho Yesu ari tutaruhira ubusa iyo umuntu ahushije aruhira ubusa uramenye kitwaba twagize imvune zo kwikorera iki kirema ngo dushireho imvune zo gutobora ngo tugire ingorane duhushe barabwirana batumva twatobora twagira duti muringanize aho Yesu iyo umugezeho arakomora akaguha icomoro kiruta igikomere wakome bagabo ngo bamaze kubona ko araharingane naho Yesu ari ngo bafata yango byirimo ikirema barayizamura bari bari mu mubyigano bari guseka bate kirahananduka kiri kubitasikira sandara naringize ngo mbabwire aho bateza ko ariho tuzagwa niho duhuriye n'ubutabazi ngo ikirema nacyo kigeze mu kirere gishobora kuba cyari yaranjije kiri yaranja kirangije ngo kiringanira naho Yesu ari ngo kiba cikubise imbere ya Yesu Yesu yari ari kubwiriza ako kanya hita hagarika gahunda naringize ngo mbabwire ngo umutima wose umushaka ntabwo usubiza inyuma wahita hagarika gahunda icanejeje ngo yabonye kwizera kwabo bagabo yego ico mukundira ngo yahise abwira ikirema tumva rero ibyaha byawe urabibabariwe haleluya haleluya hari harimo abanditsi ngo bicaye baratangira bati hajya kiraki babariwe kizi kuri kanyarira kiriya cyabatirijwe ndashimira Yesu adutabara atitaye hadusanze mumanga yose abo bahimana bagakora ibyo gukiranuka abimanira bemera mumanga yose Abura imana bagakora ibyo gukiranuka abimanira bemera abimanira bemera abimanira bemera murekera ngo ahita hagarika gahunda zose wibabazwa n'igihe umaze mu kigeragezo Yesu ntabwo azakubaza imyaka umaze mu kigeragezo azaha agaciro washaka kukuremamo sinzi niba mbivuze neza ntabwo azaha agaciro imyaka umaze mu kigeragezo ahubwo aha agaciro icyo ashaka kukugira cyo muranyumvise hanyuma ngo ahita abwira icyo kirema ati utabanje kuri kuja kuri za kizabonwa na za samatari ibyaha byawe urabibabariwe ariko rata Yesu ni umuhanga yaravuze ati ubuzima n'ubundi bukwiye gutura mu mubiri muzima aitavuga ati rero toske for the tyrant ibyaha byawe ubanje kubibabarirwa ngo igihe bitonganyije uziko urusaku rw'abakuvuga ari ifirimbi yibutse imana kugutabara kankubwira kandi hirya y'inzuki tugomba kurya ubuki kubwira kandi gukomeretsa umutima ukomeye ni nko kwandika basakuje mu isoko baratangira ngo abanditsi bari bicayemo bari kumanura amakoti bari kumanura bati ububabariye ibyaha ninde ko yigereranije ngo Yesu ababazwa nuko bababajwe nuko akijije umuntu ibyaha avuga tumva rero nari nabanje kukubwira ngo ibyaha byawe kubera ko bitonganije banteye kugutabara na mbere yo kugutabara ikorera ingo ryawe kubera kwitonganya kwawe binteye gukora mbere yo gukora byuka wikorera uburiri bwawe icyanejeje ngo yasohokeye imbere yawe ntabwo Yesu agutabarira kure yaho wasebeye aho wasebeye ni haza kahagusebeza rira ngo abanyura imbere abari bafite utejeto twa sayine abamuyiseho bari kumubwira ngo azapfa adakize abo bose arabwira tumva we ntabwo yongeye kunyura hejuru ahubwo ngo bamuhaye inzira
kagasura dufite ni Yesu murekera mwakire neza ijambo ry'Imana mwasohokera imbere haguruka dusenge imyaka umaze mu kigeragezo ntabwo bibuza Yesu kugutabara kabiri abaguhiseho sibo babitsa ubutabazi bwawe gatatu umubyigano ntubuza Yesu gukora ko trade na hirya y'umubyigano hahagaze umugabo witwa Yesu muzamura amaboko birashoboka ko mwiri teraniro harimo umuntu wari waramaze gucika intege birashoboka ko mwiri teraniro hari umuntu wari waramaze kwiheba kubera abantu bamuhiseho birashoboka ko wavuze ko ubuzima bwawe burangiye bigutera kwiheba utinyuka ibyo wari waratinye kuza ni ubutabazi buvuze ngo haracyari ubundi buryo haleluya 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 umuntu uri mwiri teraniro utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza umuntu wari warabatijwa gasubira inyuma umuntu utari wabatizwa wumvise ko hakiri ubundi buryo akabavuze ngo Yesu hirye yo kwiheba nanjye nemeye kukwakira zamuri ikiganza ngo usengere uyu muntu ntiyari yabatizwa uyu muntu yarabatijwa asubira inyuma mubanze munyumve neza uyu muntu ntiyari yabatizwa uyu muntu yarabatijwa asubira inyuma ariko aravuze ngo Yesu menya ko burya abampiseho batari babitse ubutabazi bwawe menya neza aho ubutabazi bwanjye bubitse binteye kukwakira ngo umbere umwami n'umukiza n'umukiza zamuri ikiganza ngwino hano ngusenge tugusengera Imana tera intambwe zihano Nubona ko nibagiwe Yesu zanyibutse Zabzuya tawe wabize kubwanjye Oh nubona Nubona ko nibagiwe Yesu zanyibutse Zabzuya tawe wabize Wari mubiti Mubiti nijoro Kukibza Hatanje Zaragu Shechaguye pe Uruwa Zarwa Nyakubahwa Mushumba Nganyemira mukigira hino ibi biri mu nshingano zanyu hanyuma muranyemerera nyumara gusengera aba bantu muranyemerera nakire David tumuhereze mikorofone asengera iteraniro ryose amen imana ibahe umugisha hanyuma mwebwe abatari babatizwa akadukomera imana mashyiko habonetse umunyago Imana ole shayote ituhaye muri amateraniro muvuge ngo mwami Yesu uyu munsi menye ko Yesu ari we buzima bwanjye ibyo